Kigasi wahene waramutse. Wahenera sasa ndiye mu kabari ka mukaso, akagusiga side mu matwi, akaguta kwa tantine, tantine akaguta mu kimoteri wa muzigo. Umuze niwe nawe mushenzi, wowe ufite agatwa wagira ngo ni umutwe w'inyundo y'abafundi bahondesha buri munsi ku gisenge. Utwara imbeba mu menyo, ukayishyira nyoko, agasanga yayigutekeye, akayigutogosenyezamo side, ukayisangira n'umugore wawe. Ushobora amaguru mu icupa rya Primus wa kinyamunjongo. Wumvishe ibyo bakubwira? Hama hamwe umugore wanjye wumvishe Rwanda guha mushenzi we. Gasenzanira n'imbwa zo mu gihugu cy'u Rwanda, mukasenzanira mu igobe wasiga. Kago bikurure mu kanwa k'ingono wasata we. Gasaturemo ibisate mukaso, ukabigaburira so, ukabisiza urusenda mu gifu. Ako madamu. Inyangara gati gutukana gutya. Waje guhagarara hano ariko kazi kakuzanye aha ngaha. Ubundi se wowe wanywa urakura umeze nk'ibishishwa by'imyumbati y'imivunde, wowe utamutse aha ngaha uje kumbwira ko ndi ihene? Ubundi se yabeshyewe ni iyihe? Ubundi si uri ihene? Ntabwo nanjye wenda reka mbyemere ndi ihene, wenda ishobora no kuba ifite agaciro, bayijyana no muri boucherie ikaribwa, ariko njye ntabwo meze nk'umutimbwe w'umugabo wawe yagize n'ikintu, amaze no kwikira imbeba byananiye. Gatingana n'inzira wahuriwe. Gatingana n'inzira wahuriwe, gatingana n'inzira wahuriwe. Utu tuntu tubiri twaje tugahagarara aha ngaha tumeze nk'udutumbi tw'abapfu batabye mu bitaka, tugatabururwa n'izindi ngegera zose zivuye aho ngaho, zikageza kudutamo, kongera kudutaba ahandi mu gishanga. Iki gishanga nacyo kikatwanga, tukaribwa n'imisundwe. Twamara kuribwa n'imisundwe, imisundwe ikagenda ikatunya ahantu, tukongera tukavuka bundi bushya, tukaza tumeze nk'utunyamunjonjorerwa tw'utwana. Murimo murambaza. Kanya mu cyari cy'inzoka ikaza kagucamo gatandatu wamuhirimbiriwe. Amaguru n'ubugabo n'amabya n'intoryi. Umugabo wanjye acika ubugabo wa nkoto. N'ubugore bwawe budasigaye ahubwo. Urimo satanisha. Gasigare mu irimbi. Gato banze jye mu kinyarwanda umushinga. Mbombwe ku banyu. Uramenya ku rutare kandi ziga. We gafifi, we karyasi, bimeze bite ko uhagaze hano? Karya ifi isize aho tubyi tw'uruhinja wankuriwe. Ko ntabwo ari ibyo nashakaga ko tuvuga, ndutse nguhoye. Ko tutarinze tujyaho ku bintu ngo tujyeho dutukane, dutangire gutukana, dore ko uramutse unutse utansinda. Uri gushaka iki mbere na mbere? Ikintu cya mbere, ndashaka indaya. Uyimaze iki? Impekamwe. Agaki? Agaturu. Ukunda amabyi mu kimoteri, uyakura i Kigali uyajyana mu Nyamagabe. Urabona igihe utuntu tuba twaza twamereye turi buri twose tuza tunyitambika, tunyitondera, tumbaza ngo nkwe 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 wa kigoryi, buri kumbaza. Ariko ryaga. Ese bro, uracyari muzima? Ndacyari muzima nyine, ibisi mbonye bagukubise gakubitwa n'inkuba. Ariko nawe karya. Ariko karya, nako to, nako boss. Bose ni igifuniko cya tuwarete.